waruzi cyabaye ku munsi wejo, niza amatwi untiza amaso. Niba ngombwa ufata agatebe wicare, binaba ngombwa nanone ufata agacupa niwasha kugasoma gasome. Utega amatwi iyi ntare indwanyi, umukinnyi w'akataraboneka, umukomando kabuhariwe indwanyi, ndetse n'umwe mu barinda perezida wa Repubulika abo dukunze kwita abajepe. Nushaka umwita inkuba kubera ubuhanga, igihagararo, umuvuduko n'imbaraga nyinshi akoresha mu gukora akazi ke neza, bituma benshi bamwita rudakangwa mu kibuga, intare ku rugamba, inkotanyi nkase, ndetse n'andi mazina menshi bagenda bamwita. Wakwibaza uti ese uyu musore akora iki, ni muntu ki, n'icyo azwiho by'umwihariko? Uyu nta wundi ni intare batinya kizigenza, suriyotona, umwe mu bajepe bakomeye cyane mu barinda Kagame, IAN Kagame, suriyotona IAN Kagame. Nkushimiye yuko uri bukurikire neza iki kiganiro, kandi nkwizeza yuko utari buze kwicuza kuba uri kudukurikira hano kuri Rwanda Trends. Tuguhaye ikaze. I'm IAN Kagame, senior from Kigali, Rwanda, and an economics major. Ahanga hari mu mwaka wa 2019 aho yaganiraga n'imwe muri televiziyo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, nyuma y'umukino barimo amaje gukina wa football, aho yaganiraga asa nk'ababwira amateka ye ese niki akundaga kini mu Rwanda. Aha niho yavuze ati, njewe ubusanzwe mu Rwanda nakuze nikundira cyangwa se nakinaga football, basketball, ndese n'ama high jumps cyangwa se gusimbuka ku rwego rwo hejuru, ibyo dukunze kwita hano mu Rwanda urukiramende. Aha nibyo yakundaga cyangwa se nibyo yashakaga gukina. Niho yagiraga ati, ishuri nje kwigamo rya Williams College rizamfasha kwagura impano yanjye, ndetse no gukina imwe mu mikino nakundaga cyangwa se nkunda gukina, bikazatuma impano yanjye ikomeza gukura cyane no kwaguka. Aho hari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu mujyi cyangwa se muri state Massachusetts, mu mujyi wa Williamstown, aho iri shuri riherereye. Muri make twabwira ko iri shuri yari kinyama imikino igera ku 8. Ahangaha tubibutse yuko iri shuri yigagamo ibijyanye n'icungamutungo cyangwa se ibyo dukunze kwita ubukungu cyangwa se accountant. Ahangaha yakuyemo impamyabushobozi cyangwa se impamyabumenyi mu mwaka wa 2019 n'ubundi. Ngaho niga amatwi ufatika gatebe wicare nkwijyane mu bigwi n'amateka by'umusoro udasanzwe wanya kubaho perezida wa Repubulika y'u Rwanda, suriyotona IAN Kagame. Twagiye IAN Kagame afite imyaka isaga 22, afite uburebure bungana na santimetero 195 n'ibice 58, aribyo twanganyisha na metero imwe na santimetero 195 n'ibice 58. Icyo ni igihagararo. Tugiye ku biro byo, afite ibiro bisaga 77. Murumva yuko rwose ni umusore ufatika kandi umusore muremure ufite igihagararo. Si ibyo gusa twavuga, kuko n'ubwenge, ari mu bana bafite ubwenge bukaze cyangwa se ubwenge buri hejuru cyane mu bya gisirikare, ndetse no mu buzima busanzwe bwa buri munsi. Ari byo bimugira umusore udakangika, umusore w'amakaka, umusore rwose ufatika kandi ushobora guhangana. Ndetse ibi byatumye bamugirira icyizere, bamushyira mu bajepe bashobora kugenda imbere cyangwa se guhagarara aho perezida aherereye, bakamucungira umutekano. Twihuse gato ariko tukiri ku bijyanye n'ubuzima bwe, suriyotona IAN Kagame ubusanzwe n'umwana wa gatatu mu bana bane. Imfura muri bo ni yitwa Cyomoro Ivan Kagame, umukurikire ni Ange Kagame uheruka gushyingirwa, naho ukurikiyeho n'uwitwa Ivan Kagame ari uyu nguyu turi kuvugaho uyu munsi. Inyuma ye cyangwa se bucura yabo ni Brian Kagame. Ibyo byari bijyanye na suriyotona IAN Kagame, umuryango we, papa we, mama we, ndetse n'abavukanye biwe. Ise na nyina bo murabazi, uwo tureba ngaho ni Madamu Jeannette Kagame, naho nyakubahwa perezida wa Repubulika Paul Kagame akaba ari we isumubyara. Twihute dukomeze mu bigwi n'amateka by'uyu musore w'intakangwa. Twavuga ko ari we munyempano udasanzwe wagaragaye mu bana ba perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame. Ni ukuvuga ngo guhera mu mwaka wa 2016 nibwo twatangiye kubona uyu suriyotona IAN Kagame mu kibuga cy'imikino cyangwa se atangira kwigaragaza no kugaragaza impano ye. Dore nk'aho guhera 2016 kugera 2018 yagaragaye mu mikino isaga 8 muri kaminuza yigagamo ya Williams College muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ni ukuvuga ko mu mwaka wa 2019 yasoje icyiciro rusange cya gatatu cye cya kaminuza dusanzwe twita Master's Degree mu bijyanye n'icungamutungo
cyangwa se ibyo twita ubukungu muri Williams College muri USA nkuko twabibabwiye. Mu mwaka wa 2022 yasoje amasomo ye ya gisirikare ku rwego rwa Suriyotona ariko Peter afite ubu ngubu mu ishuri ryo mu Bwongereza ryitwa Royal Military Academy mu majyepfo y'umujyi wa Londres mu Bwongereza. Iri shuri kandi rifite ibigwi bikomeye mu gutoza abasirikare bakuru cyane cyane ingabo z'ibwami mu kuyobora ingabo cyangwa se abo twita abo ofisiye. Gusa nubwo yasoreje amashuri ye mu ishuri rya gisirikare ry'Ubwongereza rya Royal Military Academy hamwe n'abandi banyarwanda babiri bari bajyanye, deruka tumubona yambaye atya. Ibi ngibi nta handi byakorewe mu ishuri rya gisirikare igako hariya mu Bugesera. Niho yambariye rimwe n'abandi ipete rya second lieutenant suriyotona mu bofisiye bato. Ahangaha yari kumwe n'abandi uyu muhango witabiriwe na Madame Perezida wa Repubulika ndetse na Nyakubahwa Perezida wa Repubulika aribo biyambikiye mu mapeti mu bofisiye batoya. Kuri ubu ngubu suriyotona IAN Kagame nyuma yo kuva ku ikosi rya abasuriyotona cyangwa se abofisiye batoya na nyuma ndetse yo kwambara ipeti rya suriyotona, ubu ngubu ni umwe mu basirikare bakomeye kandi mu basirikare batanga icyizere gikomeye cyane. Dore ko suriyotona IAN Kagame kuri ubu ngubu kubera ubuhanga afite n'ubushobozi afite ndetse n'imbaraga n'ubushake akoresha mu bya gisirikare, yashyizwe mu mutwe urinda se umubyara Nyakubahwa Paul Kagame. Kuri ubu ngubu rwose ari mu bofisiye cyangwa se abo twita abajepe barinda Perezida wa Repubulika ari nawe se umubyara Paul Kagame. Kandi si ibyo gusa, ni umwe mu basore cyangwa se mu basirikare bakunzwe cyane hano mu Rwanda kandi bakundwa no kuvugwa cyane, dore ko aho yitabiriye imikino, yitabiriye ibirori cyangwa se ibindi bintu bigiye bitandukanye, ni umwe mu bantu cyangwa se mu bantu b'ibanze bafatwa amafoto kandi ayo mafoto akaza mu yakunzwe cyane. Twavuga yuko suriyotona IAN Kagame tugiye ku ruhande rw'imikino ni umunyempano cyangwa se afite impano idasanzwe mu mikino igiye itandukanye. Ahangaha ni mu mwaka wa 2018 aho ikipe ya Maroc yakinaga n'ikipe y'u Rwanda under 20 cyangwa se munsi y'imyaka 20. Ahangaha rwose yari igaragaje cyane aho yakinaga nk'umwataka, uwo ngo ni murumuna we twabonaga IAN Kagame. Bari mu kibuga rwose, mu kibuga kimwe bakinana. Ni umukino washimishije ababyeyi be, dore ko hari hitabiriyemo Jeannette Kagame ndetse na Ange Kagame ariwe IAN Kagame akurikira. Aha hari mu mwaka wa 2018 ubwo Maroc yakinaga n'u Rwanda mu batarengeje imyaka 20. Urumva yuko rwose IAN Kagame yari igaragaje cyane nk'umwataka cyangwa se abataka cyane babandi bagenda imbere cyane. Twihuse cyane mu zindi impano IAN Kagame afite, no kuvuga ngo afite impano yo gusimbuka urukiramende, icyo twita high jump mu ndimi z'amahanga. Arasimbuka akagera hejuru cyane yarangiza kongera agasubira hasi. Iyi mpano igira abantu bake cyane. Mu zindi mpano yakoze akunda kandi afite anabashije ni impano yo gukina football. Nkuko ubonaho ngaho rwose urabona ko yari imbere y'umupira ahangaha byari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu ikipe ya Williams Academy. Ahangaha ni umuhanga cyane rwose yagaragaje impano ikanganye cyangwa se impano idasanzwe abantu bakunze cyane cyangwa se abantu bamuzi bagiye bakunda cyane banafanaga cyane. Ahangaha mu mpano yo kwiruka cyangwa se yo gusimbuka nanone ahongaho yaramaje gukora amanota ye rwose ubona ko yabyishimiye cyane, amanota ye yayagezeho ku buryo butangaje. Ahangaha ni umwe mu basore bakunzwe cyane nk'uko abyivugira mu mpano zo gusimbuka ndetse no kwirukanka cyane mu gusiganwa muri metero nkeya cyane abasha kubigeraho kandi adasobwe nta kimwiteze. Ni ukuvuga ngo ni impano yakuze akiri muto yakunda cyane, ndetse ntabwo ari izo mpano gusa kuko twinjiye mu bijyanye no gukina umupira w'amaboko basketball mu mikino igenda ibahuza n'amakipe agiye atandukanye, dore ko kuri ubu ngo bakina ikipe ya gisirikare ariko dukunze kwita APR cyangwa se Intare. Twavuga ngo nawe ni Intare muri iyo mikino, ndetse twavuga yuko kubijyanye n'impano ni umuntu udasanzwe cyane. IAN Kagame arakomeye kandi nahangarwa mu bijyanye na gisirikare. Ni ukuvuga ngo bitewe n'ubumenyi yagiye akura hanze ndetse n'ubwo yakuye mu Rwanda, twavuga ko umubyeyi yari ibyara tugendeye kuri se ku buhanga n'ububasha afite mu gukora ibijyanye na gisirikare, asa nkaho yibyaye akibyara kuri uyu musore suriyotona IAN Kagame. Ni ukuvuga ngo abenshi cyangwa se abitegereza uyu IAN Kagame bavuga yuko yabasha nawe kugera ikirenge mu cyase cyangwa se yabishobora
bitewe n'ububasha ndetse n'ubushobozi bamubonamo, si kubijyanye n'impano gusa zibijyanye na gisirikare, ahubwo no kubijyanye no kurinda umutekano ndetse no kuba yarinda ubusugire bw'igihugu. Ni umwe mu babishobora, dore yuko rwose yambikwa ripeti rya suriyotona. Umuhungu nawe wa Museveni yabaye nk'umushimira amubwira ati urakaza neza mu barinda umutwe cyangwa se mu basirikare bakuru ba ofisiye bazabasha ndetse bazaba icyitegererezo mu Rwanda rw'ejo. Ni Rwanda rw'ejo twavuga ngo hari byinshi azageraho kandi azagezaho n'igihugu mu bijyanye n'umutekano. Reka duhinira aha ibijyanye n'amakuru ya IAN Kagame cyangwa se amateka n'ibigwi bye. Tugushimira kuko wabanye natwe kandi ntekereza ko ikiganiro cyagushimishije. Kora subscribe ndetse unatanga igitekerezo cyawe. Ese wowe uyu musore w'ubukaka ndetse n'ubushobozi n'ubushongore n'imbaraga zidasanzwe twavuga ko afite, umubona ute? Umufata ute? Ese ubona ejo hazaza he hameze hate? Turagushimiye kuko wadukurikiye kandi watwumvishije. Ahangaha ni kuri Rwanda Trends, n'ahandi uzakura ibiganiro byiza nk'ibi ngibi ku yindi channel. Naha gusa. Komeza ubane natwe kandi twifuriza ibihe byiza aho uherereye hose.